umuvugo kamera y'Imana turiho ukorana umwete arakomeze ugore kukurara gororoke ugenda yangararangaye ugaraguza umutagati yatakaye utoto watazi tumwite iki kamera y'Imana kuturi iyi kamera idatuzi itaryama iyi kamera idasazi idasinzira iyi kamera itaruhanga iruhuke iyi kamera idahuga kamera idahungwa ifata kamera ikayi kamera ukumeze kose ikakumenya ubyuka iwawe muri kumwe mukirirwana mu byo ukora ukajya kumeza na yihari abanduruzi kababona ugacuruzi ku kamera magambo yacu ikayafata ukajya guhinga muri kumwe ukagira hari ngo irahuze ucyubiti namabuye desi ukarara udasenze ngo warushe hari nubwo iyo mana ujye uyituka witotomba mu byo ukora ukorana umwete ntunyurwe usarura ntuseke ukagira ngo Imana ntibona kamera y'Imana byituriho ujya gusenga muri kumwe ibyo usaba byose ikabifata ukuhimbaza bikajyamo nyifato yawe ntiburamo nta n'ijambo ridafatwa ukuri kose irakubona iyo uteze bisi na tagisi imodoka yose wajyamo yaba ipikipiki cyangwa indege aho ujya hose ibikuriho kamera y'Imana itagoheka mu butayira hagera ibirimo kuzimika bibona mu nsengero ibirimo mu misigiti ntihava mu mahema no mu bukwe mu masenga n'amasoko mu bishanga n'ibibaya mu misozi no mu bitwa aho hose irahagera kamera yayo by'ibihari mu nzu yose wajyamo ari iy'indaya na kabare ari umusigiti ari kiliziya ari umukirara ari mu ihema ari mu rutara ari mu bitaro mu magereza n'amakasho ahantu hose waba uri kamera y'Imana ibikuriho urakimanza unanegura ukavuga utagerura ngo urakaze ntuzige mu magambo uvugagura ukagira urwenya mu mvugo utarwanya icyaha cyogeye kwigira nyoni nyinshi mu byo usabwa ugafatwa n'ubusambo bw'isi ufata iby'abandi baremye ukabyita ibyawe ubyahutse ugatunduka runda nasoni ugatunga ukagwiza ntambebya rubanda rusanzwe ukarumira ugatura ugatuza ugaturama naho kamera y'Imana yikuriho tujya mu misango yo mu bukwe tukavuga amagambo tunasetsa tukarya tukanywa dusanyutse busabane bugashisha mu ngi wacu tukabyina muri rubanda tukabyiga byo kunywa byaza tugateta imibiri yacu ikabyibuha mu madini tukajyamo amatura katuvamo tukayatanga tudakina kuko tuzi ingororano tuzahabwa tugezeyo tugeze iwacu budapfa nituba dutashe ntanze kamera yinjye itagoheka utahongera umukuzo muhe igitoki n'amashaza bitugukwaha ntiyibye ntiwayigurira n'imitobe ntigira urwenya ngo inatebye ntiwayicisha n'uwaneba ngo uyikorere mu ntebu maze ngo idohore itakubona ngo jyogehe inomi itakumira ukabusimbutse urunyotwe ukajya iwaciye budapfa ntiyadohoreye Dawidi ubwo yicaga Uriya akamutwarira umugore akamubyaramo Salomo wabaye umwami kuri iyi si nayo n'umuhanuzi w'umusore ahunga ahungira ibubisi kamera yinjiye iramubona ajya mu rufi bari kumwe arinda kuruka iki muriho kamera y'Imana ntihuga burya kana korabirya yarazi neza kwitabona yumirwa abonye bamumenye maze ubugingo buramirwa mvuga Safira na nani bishuka babeshya bemeza ibiguzi byabo bitari byo batazi neza iyi kamera ku ijisho ryayo ridahuga burya najye hazi yabimenya ntiyari gutaruka bushisha asumbye umutubu gusimbuka basabe n'amana imyambaro n'ibindi byose wakeneye bapfusha ubusa ubusore bwe azi neza iyi kamera ku ijisho ryayo rikanuye kamera utaha inyoroshye ngo ikebure icyo bicaceke ngo ifunge ndabana ndebe ifatire umuntu ibanga aha kamera itarobanura ku butoni ngo ireke ingeso mbi zabamwe ikamera z'abakene bonyine ngo ikamera batindi gusa naho abatunzi bibareke ireka abajiji n'abaherwe ikamera abahanzi n'abahanya ujya mu tubyiniro yikuriho ugasara ugasizora ntigusibe ugapfuruka ugapfundikanya uri nayo uhunga rujiguwo hirya iyo ujunditse umujinya ntasoni
imeze nk'injome yamenetse ukitse umusaya udasora kamera y'Imana muri kumwe. Ubu umuntu bwose wagira ukuri kose wavuga ibyaha byose wakora gahinda kose wagira ahujya hose ibyo bifate ibyo ukora byose ubyiteho kamera y'Imana ibikuriho. Ifite amaso utabara, ifite ubugenge ntamenye. Uyu wayihanze nyirikuzo ni uzi neza uko iremetse, ni uzi ibyayo nta shiti, ni uyikoresha buri gihe. Gusa icyo tuzi cy'ukuri cyo ni uko iyi kamera ibituriho utayihunga ngo irayoba itagituza ngo iraruha. Dukore neza, dukomeze, tugire urukundo n'imbabazi, twange ibyaha tube intumwa Imana yacu, tube kumwe iduhe imbaraga tuboneze, duhore twezwa buri gihe, tuzataha iryo juru twanze urunuka sekibi, tumenye rwose buri gihe ko kamera y'Imana ibituriho. Byahimbwe kandi mubigejejweho n'abashaka beruye Emmanuel, akarere ka Musanze, intara y'Amajyaruguru. Murakoze.